Reka mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza nshuti bakunzi ba Sport Galaxy Rwanda. Nizere ko mumeze neza cyane, mbahaye ikaze mu makuru y'imikino abagezweho hano kuri Sport Galaxy Rwanda. Nk'ibisanzwe tuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye ku makuru abavugwa mu Rwanda, ku mugabane wa Afrika ndetse no ku mugabane w'i Burayi. Ariko muri kano kanya tugiye kwa tugaruka turebera hamwe byinshi bikomeje kugenda bivugwa hano iwacu mu Rwanda, cyane cyane mu ikipe ya APR Football Club. Niyo duha umwanya kabisa kugira ngo abakunzi bayo mugende murushaho gusobanukirwa na byinshi bakomeje kugenda bivugwa mu ikipe yanyu. Ubusesenguzi tugenda tuyikoraho bugamije kugenda bubafasha kumenya ikipe yanyu muri rusange ihagaze gute. Byinshi babitegereje, byinshi iba itegereje kubahereza, byose bitekerezo biva mu bafana bagiye batandukanye, byose mubisanga hano kuri Sport Galaxy Rwanda. Ikipe APR Football Club niyo duha umwanya kabisa. Abakunzi bayo nizera ko mumeze neza cyane, ngira ngo mwamaze no kugenda mubibona kuri ayo mashusho turi kubahereza kwa APR ekipe yanyu. Tugiye kuba tuganiraho ni byinshi na makuru menshi meza kandi aryoshye buri mukunzi w'ikipe APR Football Club atifuza kugenda atumvise, atakifuza kugenda rwose yose atayumvise. Nibyo tugiye kuramburiraho, biraza kuba bigaruka kuri championnat. Ikipe APR Football Club murabizi ko championnat iraza kuba igaruka muri iyi weekend guhera ku munsi w'ejo kwa gatanu. APR Football Club rero mu makipe azakina noneho nayo izaba ikina, cyane ko international ikipe y'igihugu Amavubi yabaye ifashe akaruhuko kimwe n'ibindi bihugu kugira ngo bazagaruke mu kwezi kwa 11 hakinwa AFCON. Ubwo rero APR Football Club kuva ku munsi wo ku cyumweru kugeza tariki ya 11 izaba ikinye imikino ibiri. Kwikubita rero abakunzi b'ikipe APR Football Club, reka mbabwire ko kwikubitiro tugiye kuba duhera ku mukino wa championnat ikipe yanyu ifite gukina na Gorilla. Tubabwire ama ikipe yombi ni iki kiri kugenda kivugwamo ku ruhande rw'ikipe APR Football Club, cyane cyane tu hitsa aho bameze bate biteguye gute iyi uyu mukino nyine bafitanye ni ikipe ya Gorilla izaba yabakiriye ku munsi wo ku cyumweru isaa 9 kuri Kigali Pele Stadium. So ikipe APR Football Club ngira ngo navuga ko irimo iritegura ikipe ya Gorilla gusa kuri no nshuro navuga ko barimo bitegurira muri gym. Amakuru nari mfite nuko uyu munsi aribwo baza gukora imyitozo muri rusange itegura umukino uyu munsi n'ejo kwa gatanu no kwa gatandatu. Kwa gatandatu bakabyuka bakora, hanyuma ikigoroba bakaruhuka bakajya gym. Ku cyumweru akaba ari umunsi nyirizina w'umukino SAS. APR rero amakuru ahari mu ikipe nuko imeze neza, bariteguye ingamba ni zose, biteguye kwegukana amanota 3 uko byagenda kose. APR Football Club intwaro zayo zose zirahari. Abakunzi b'ikipe APR ndabizi ko mushaka kumenya se abakinnyi bacu barahari bombi, bose barahari, na n'umwe ugize ikibazo. Yaba bavuye mu ikipe National Amavubi barahageze basanga abandi bari basigaye bameze neza barakora imyitozo, yaba abazamu bose ukongeraho defense yose ukongeraho mediane ndetse na attack, bose barahari n'abasimbura. APR imeze neza, nta kibazo ifite, nta kibazo cy'imishahara naki. Arazi ko ibyo ari uruca abana muri APR ko bahora bameze neza, baba bahagaze neza cyane mu buryo bwa financial mu kibuga. Abafana muri iyi minsi uburyo mumeze neza cyane, mufite morale muri gushyigikira ikipe yanyu, navuga ko mumeze neza cyane. Umukino rero ku cyumweru ndumva bizaba ari ibirori, bizaba bimeze neza cyane ku isaha y'isaa 9. APR Football Club irabakeneye nk'abakunzi bayo. Ariko nanone
aya magambo ikipe ya Gorilla. Murabizi ko Gorilla kugeza niyo ya mbere ifite amanota 18 yatsinze Amagaju bitego bitatu ku busa bituma ifata umwanya wa mbere. Gorilla nayo ku rundi ruhande Gorilla yabandu Imana Franka Gorilla yaba yumuzamu muhawe nayo God Gorilla ifite abakinyi beza bakina umupira mwiza usukuye Gorilla ya Haji ewa nimeze neza cyane imiraryana bavuze bati aperi twiteguye kuyihagarika uko byagenda kose aperi turayihagarika tugomba kongera amanota 3 kuyandi tukakomeza kuziyobora abakunzi b'ikipe aperi football club aya magambo ya Gorilla ntabwo babateye mwebwe Gorilla koko muremera ibavana amanota 3 yavuze ngo uko byagenda kose ngo nimugomba kuyivanaho amanota 3 mushaka kuyagabana cyangwa se ikayatwara bamwe mu bakinyi b'ikipe ya Gorilla twagiye tuganira ariko babimamiriza bavuga bati aperi twamaze kwiyona ni ikipe isanzwe waje nabwo buyifitiye wayitsinda cyasukanganya nayo abona bamwe mu bakinyi ba Gorilla twagiye tuganira b'inshuti zanjye urumva bakunze rero ba aperi football club Gorilla mwebwe mu murayibona gute muyiteguye gute ekipi yo urutonde rwa championnat kandi ubona ko muri no minsi irimo iragenda ikintu umukino mwiza kabisa Gorilla muri iminsi ihagaze neza cyane abakinyi barahemberwa kugihe aperi rero ahangaha niho muba musabwa kugaragariza uburakari bwanyu muba musabwa kugaragaza bwa bukana bw'inare mukavuga muti rero uko byagenda kose intare nigirisha ubwatsi kandi inare aho inyama ihora ari inyama urumva ubwo no kwa nyina manota 3 ahora ari 3 kandi muzi neza musobanukiwe nuko ko kuyabona bifite icyo birabahindura ku rutonde rwagateganyo rwa champion sa mwishimiye umwanya wa 10 wa 14 ndumva it's a shame mugumyeho nimutsinde nabwo byaba ari sawa ama equipe n'abantu ba yewe baba bakomeje kubanyuza miji chapeli yakinye imikino nkiriya umukino wa peri yakinye kurazamu mwese murawibuka Stade Amahoro mwari mwayuzuye yewe nuwo bari muri Tanzania umukino yakinye mwarawubonye aperi izumupira pe nimba ba wicaye nashidikanya wibaza umutima uko ryanga aperi yange ikina gute oya aperi izumupira ikina neza ariko nyine bisanga hano muri championnat itare ahita imenyera uburyo playing style ya my equipe hano mu Rwanda kwa kabakinyi bose fite abikinisha yakoreshaga muri inoza muri CAF Champions League cha abenshi cyane cyane bari abakinyi basha urumva ubwo na bwa Dauda urebe Muhammadu Lamine Ba urebe Mamadusi wenda abo ngabo imam nabwo ari benshi cyane ariko ni zimwe mu nyingi za mwamba zifashishwaga zikiringa game agasana none mu hano mu rwa nabwo nyine basa nkaho bataramenyera nk'ubu amakuru mfite nuko mutoza ashobora rwose kwanza mo Pavel inzira akakoresha mu mutima wa defense ari umusubane na nigena Crema ku ruhanda akahakoresha kuri gatatu hagaca captain yo mugabo Claude Kabira gacaho byiringiro Gilbert mu kibuga gataga koresha engineer Tadeo Ruwanga wagarutse meze neza cyane muri unimbuzi umuntu meze neza cyane ni Tadeo Ruwanga hagaze neza cyane urumva hanyuma imbere ya hakaba hari Saidu Yusuf Dauda uyu munyegana ahagaze ku munani kuri nimero 8 kwango afatanya na Tedo Ruwanga gukina neza mu kibuga hagatari kakaba ari focused no kuri n'umuntu uri guca kuri 11 urumva hanyuma
imbere ya nkwango zabagaze bakoze nk'akantu kameze nka ta imbere ya Tador Wanga hagaze nyine Dauda ndetse na Muhammadu Lamine Ba umukino yakinye kuri Gasogi mwara I mean kuri ni kuri Gasogi mwara ubonye umukino yakinye kuri Azam ari mu bafashije APR Football Club gukiringa ikipe ya Azam Muhammadu Lamine Ba hanyuma kumande akatakisha byiringiro Gilbert I mean Mugisha Gilbert uko byagenda kose arahari yabihusha atabihusha tatanga amapase afite ari kliniko ariko arahabaye urundi ruhande hacaho ruboneka Jean Bosco yatakisha Mamadou Sy we nonongo arashaka gusubira muri Mauritania yabanje kunyeganyeza inshundura hano muri APR muri Mauritania nabwo haratsinda na mu Rwanda muri championa naratsinda natanye no kubona abantu benshi badutangira kumugereranya ngo na Nora Rutayizamu wa Rayon Sports ngo ni faringanye abantu nyine urumva ko batangiye nyine kubataba abakinnyi APR yaguze yaguriye he so ni navuga njewe ku giti cyanjye iyo ekipe izabanzamo maze iminsi bameze neza bitegura kandi banatsinda navuga ko ari cyo gihe baka nimba nyine ushaka kwerekana kuri ikipe ikomeye ikomveka hera nubwo itenseri byanze ikagu ukayisitaraho ariko hera nyine kuri za gasogi kubitukurikizaho gorira yigiza kara akagenge we championa nge gahiteguye nayo kugikura amano 3 nayo kubite ilimikino yose ikurikira ajya kuri vizio nayo honda gure vizio muza aperi za kina nayo kuwa kane zaba ari tariki 7 ndakeka kuwa kane w'icyumweru gitaha nayo kubite indi mikino ikurikira yose ukubite kandi ukubite ibitego byinshi amakipe agutinye buryo impamvu iyo amakipe matoya yatangiye kugusuzugura suka bari uko abakurusha oya ikipe irakureba ikareba imikino yose maze iminsi kina ureba uburyo wagiye wandagazwa n'andi makipe kandi harimo n'udukipe duto twagiye tugutsinda n'indi nawo ya nayo mugiye guhura nayo kabati umva turaza twakaniye nabwo badufite twamaze kubamenya natwe turi bwihagarareho tubatsinde ugasanguraje waruzi ngure butsinde ikipe ntoya ikaguhagama bikanga wagira n'umwako ikanagutsinda nuko nguko niyo maturufu navuga ngo amakipe matoya some underdog teams navuga ngo zitwaza imbere y'amakipe makuru zigatsina umukino gasanga ziradomine zirakora dominance yo ku rwego rwo hejuru so ikipe APR Football Club rero navuga ko bameze neza cyane nabwo ndumva nabwo bari tayari yo gutakaza amanota 3 kuri iki cyumweru bafite amanota 12 12 nangaye bafite amanota 4 APR Football Club ifite amanota 4 nibatsinda baragira amanota 7 nibagira 7 byanze bikunze bari bw'icumi uko byagenda kose barava ku mwanya wa 14 bazamukewe ariko nyine wumve ko na amanota akenewe kandi APR nayo iriteguye mu buryo bushoboka bwose kugira ngo bize kuza kuba bica mubwo rero abo turi kumwe muri kano kanya mbashimira rwose nibitekerezo byanyu mbangenda mbibona gatanu kuri gatanu mujye mukomeza mutwere ku rukundo muduhe ibitekerezo nyunganizi mukaro subscribe like comment ndetse na share ewa nanje mbandi tayari Sport Galaxy Rwanda abakunzi b'ikipe APR Football Club tubanjagala turabemera bya hatari wowe nimba ukunda ikipe APR Football Club nyamuneka kanda subscribe amakuru yayo uzajya yasanga hano gatanu kuri gatanu
So wenda ubwo nibyo byavugwaga mu ikipe ya Nyaperi Football Club, ani makuru akomeze kugenda vugwa, turajyana tuyagaruka ubwo bwije nuko bukeye gatanu kuri gatanu. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda cyane.